umusaza barafinda se kikubo Fred ndahasesekaye ndahasesekaye koko ibintu bisanzwe ndahasesekaye mu karere k'ibiyaga bigari nshingiye hano iwacu Rwanda urugero nzanye amakuru nyetse igikapu cy'amakuru yimbitse amakuru nyamakuru amakuru nyayo amakuru akenewe mu Rwanda ku banyarwanda ku banyarwanda kazi n'abana b'abanyarwanda bakiri bato twese dukeneye kumenya aya makuru akurikira turabaza neke na leta yavuze neke mbavuze komisiyo y'igihugu ishinzwe amatora mu Rwanda hamwe na leta ninde wanditse iyi nkuru kuri barafinda sekikubo Fred inkuru isobanura cyangwa yanditseho neke Rwanda ngo barafinda sekikubo Fred niyashyikirize komisiyo y'igihugu y'amatora icyemezo cye kigaragaza ubwenegihugu nyarwanda bw'inkomoko inkomoko ni iyihe mu gihe umunyarwanda afite irangamuntu ikarita y'itora iyindi nkomoko ishingiye ku ivangura ry'abanyarwanda rishobora kuba ryari twari tuzi ko ryaciwe ryacitse mu Rwanda ryaciweho iteka iyo nkomoko yindi nishingiye ku biki tukeneye kumenya ayo makuru icyo cyemezo icyo cyangombwa gitangwa n'ikihe gihugu ni akarere k'ibiyaga bigari na Afurika n'u Rwanda se mu kahe karere cyaba gitangwamo gitangwa nande komisiyo y'igihugu y'amatora ni iyihe minisiteri igitanga iyo komisiyo itashaka gusobanurira abanyarwanda aho tuhashinga umuhati kadukomeze basize iyi nkuru kuri Google Plus irahari nanjye nishingiyeho nifatiye mu gahanga uwayishyizeho uwo ndashaka asobanurira abanyarwanda ku mugaragaro abari imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga turabaza neke na leta ninde washyize iyo nkuru ku nkoranyambaga kuri Google Plus amakuru akenewe abana b'abanyarwanda bose bavukiye mu mahanga kuva mu 1959 ababyeyi bombi cyangwa ku babyeyi bombi bagihari hari ababyeyi bombi bagihari hari abandi bataki bafite haba n'ubu ingingo ya kabiri abana bose bavukiye hanze kuva mu 1959 kuzamuka ababyeyi babo bakaba baritabye imana cyangwa barapfuye bapfiriye mu mahanga abo nabo bafite ikibazo cy'ingutu izingiro ry'ibibazo mu karere k'ibiyaga bigari ibyo byose biri ku mutwe w'u Rwanda ingingo ya gatatu hari ababuranye ubwo n'abana b'abanyarwanda ababuranye n'ababyeyi babo bitewe n'intambara z'urudaca zahabaga cyangwa zabagayo mu bihe byose byo guharanira ubwigenge naho bwabonekeye benshi bitabye imana kubera intambara inzara ubukene ibyorezo n'abagizi ba nabi n'ubundi cyangwa n'izindi sanganya n'ibiza bitandukanye byahitanye abanyarwanda bacu mu mahanga ababyeyi bacu abavandimwe bacu izo mpamvu mbayivuzeho nkeya ibyo byose tubishingiyeho turazi ingingo ya kane hari benshi bavukiye Tanzania Congo DRC abana bavukiye Burundi abavukiye muri Uganda n'ahandi hose muri Kenya n'ibindi bihugu bitandukanye muri Afurika cyangwa se i Buraya cyangwa muri Amerika zombi Aziya yose utayirengagije hari abanyarwanda n'abanyarwandakazi abana b'abanyarwanda muri make bavukiyeyo ingingo ya gatanu noneho hari ikindi kibazo kizagora u Rwanda kenshi abana batawe hatazwi ababyeyi babo bana cyangwa baba barababyaye bo nabo ntibafite ubwenegihugu bw'inkomoko y'ababyeyi kuko ntababazi nabo ntibazi ababyeyi babo ntibazi wabazanye ku isi mwabafata nk'ibimanuka se
n'abanyarwanda se si abanyarwanda se bo bigenda bite icyo ni ikibazo turaje big md icyitonderwa gikomeye cyane rwose leta muri 1990 inkotanyi ntizigeze zandika ababyeyi n'abana babo ngo hana banasubize amaso inyuma cyangwa banasubire hirya no hino mu mahanga aho babaga basubiza amaso inyuma barebe aho bagiye baba cyangwa abandi aho basigaye bakiri bato abari imfubyi abari mu mashuri bakiri bato aho bari bagiye batuye mu buhungiro hose ku isi aho bari batuye ahariho hose haba hano muri Afurika hari Burayi haba muri Amerika zone haba muri Aziya bityo rero kuri iki kibazo kirage ry'amateka y'inkomoko y'abanyarwanda bose bagiye bavukira mu mahanga uhereye ku bavukiye mu mahanga y'ibihugu bihana nabyo imbibi n'ibya kure byose hari n'abana jenoside yahitaniye ababyeyi bombi n'abavandimwe bose ababyeyi babo bombi nabo iki kibazo kirabareba kuko ntibazi inkomoko yabo ndetse n'inkomoko y'ababyeyi babo bombi kimwe nk'abo muri 1990 abana babo bareshobeye kurokoka ibiza intambara mu mahanga batahutse mu Rwanda nabo ntibazi ntibigeze banamenya n'inkomoko y'ababyeyi babo iryo ni izingiro ry'abanyarwanda muri rusange leta ntigeze yita kuri icyo kibazo njye musaza barafinda se kibwo Fred kanze mbafindurira abagabo mwese abanyarwanda bafite kino kibazo ndabizi neza cyarabagoye no muri migration bagera ku mipaka bikabagora habuze umuntu n'umwe ubahindurira ibyo bibazo bibagoye bibagonga abihindure nk'umuhanga wagira ngo yavukiye muhanga uwabo w'abahanga n'ahandi hose barahaba ariko habuze n'umwe wahindura ibigoye ngo abihindure n'ibigori agaburire abashonje akemurire abanyarwanda ibibazo by'ingutu by'inkomoko ku mateka yararanze murakoze mwese kandi abayobozi cyangwa se abategetsi basubize abanyarwanda bose iki kibazo ku mugaragaro bose babireba banabyumva maze twese abanyarwanda muri rusange tubyumve kimwe kandi tubyumve neza hamwe abari imbere mu gihugu no mu mahanga muri rusange ndetse n'abazavukira mu mahanga hamwe n'abatoraguwe bose utirengagije n'ababyeyi baburiwe irengero haba imbere mu gihugu haba no mu mahanga hanze y'inkiko z'u Rwanda abo bana bose bafite ibibazo abapfuye baribaruka abo bana bahasagutse barokotse bagakura nabo bafite ikibazo cy'inkomoko abo bana b'ababyeyi bapfuye baribaruka hataramenyekana inkomoko cyangwa amateka y'inkomoko yabo ababyeyi bakabitabye imana kwa muganga cyangwa hirya no hino nubwo babaga batuyemo cyangwa kwa muganga hirya no hino nta byangombwa bibaranga bafite abo bana bose bafite ikibazo cy'amateka y'inkomoko icyitonderwa gikomeye cya mbere ababo babyawe n'aba tuvuze haruguru aha cyangwa bya ababyawe n'abo tuvuze haruguru bose nimudusobanurire tubasobanurire nabo bazasobanurira abandi mubafata ku ruhe ruhande n'abanyarwanda se si abanyarwanda se bimeze izi mfubyi zose ntizifata ku ruhe ruhande zose zifite ikibazo cy'amateka mu Rwanda ubu ngubu ntabyo bari bazi ko icyo kibazo kihari cy'ingoto ariko ubu no meke komisiyo y'igihugu y'amatora
irakivumbuye igishyize ahabe na mu nyandiko ngiye ndayifite irimo kuri Google. Tushaka kumenya inkomoko ya buri munyarwanda. U Rwanda cyangwa leta yaba yaragiye yandika abana b'abanyarwanda bose bavukiye mu mahanga ku buryo imibare yabo bafite bitewe n'aho bari bagiye batuye ari mbere se mu gihugu bo baranditse abana batoraguwe se bo bahawe ibyangombwa cyangwa bose baraho abavuye Congo bahawe ibyangombwa hari imfubyi zavuye Congo za buri buri n'urugero perezida wa Rudange ndi imfubyi ya buri buri hepfo no haruguru nta mubyeyi n'umwe mu bambyaye navutse ku itariki 21 z'ukwa mbere 1971 bityo rero tukaba tufite ikibazo gikomeye cyane perezida wa Ruda mu Rwanda hose Ruda president ndi imfubyi ya buri buri mu mbereho noneho mutanga cyangwa mutange igisubizo nyacyo maze gifashe n'abasigaye bose ku isi aho buri munyarwanda wese atuye n'umunyarwanda kazi n'abana babo abuzukuru abuzukuruza ubuvivu n'ubuvivu iki kibazo tutazongera kucyumva mu Rwanda rw'abanyarwanda cyaragishingiye ku ivangura nimba umuntu afite irangamuntu ntibihagije se nimba umuntu afite ikarita y'itora ntibihagije se kuki bishimira kuba bo babona batwabatera byagera ku bandi bakabaga bagatinya bimeze bite niwo basaza mwe n'abakecuru mwongere mutekereze neza nimba mukunda igihugu u Rwanda murarukunda ntimurukunda mukunda abanyarwanda se cyangwa ntimubakunda mutekereze mwongere mutekereze mwibaze mwongere mwibaze mubyibaze mubyibazeho inshuro zose muryame mugorane mwibaze neza mutekereze neza mwubike inda mwibaze neza mutekereze neza muryame iri mbavu zombi impande zombi mwibaze ibisubizo byugarije abanyarwanda bitari na ngombwa bibonerwa igisubizo naho njye perezida wa Ruda ndaje ndi mwikorose ndimo ndaza umusaza ukore ntabwo njye nakuze mbyiminwa muri politiki haba no mu buzima busanzwe mparanira ukore mirere na mirere kuva mu bwana mparanira ukore bekukure kunze nitwa barafindi ubusaza ukore nimba ndi barafinda kanze mbafindure mbafindurire n'abagabo baze kutahura ibibazo byugarije abanyarwanda twese noneho n'umujyi umwe tumenye ibisubizo by'ibibazo byugarije abanyarwanda icyitonderwa cya kabiri gikomeye cyane tw'abanyarwanda twifuza igisubizo ku banyarwanda bose bafite iki kibazo cy'uko bavukiye mu mahanga hanyuranye cyangwa mu mahanga atandukanye tushaka igisubizo kuva kuri ne cyangwa kuri indi minisiteri iyo ari yo yose ibifite mu nshinga kuko no muri migrasiyo abaturage mu gihugu hose aho perezida wa Ruda ngenda anyura bararira bafite iki kibazo abavukiye Congo DRC abo bana bafite ikibazo abavukiye Burundi Bujumbura n'ahandi hose bafite iki kibazo abaturutse Tanzania hose iki kibazo baragifite n'abaturutse za Kenya n'aha Uganda hose ibi bibazo birahari hari abashoboye kutahuka baza mu Rwanda araba mu mahanga bazi ko baba mu Rwanda nta kibazo cy'inkomoko bafite nyamara ni ikigugu cyaraguguye kirakabya kirarengera bityo rero ibyo byaciye intege n'ababa mu mahanga kuba batahuka bityo rero perezida wa Ruda maze gufindura imaze kumenya n'icyo kibazo maze kumenya ko byose bifite ishingiro kuri byose n'abo bantu bashobora kuba bafite ishingiro kuri mpamvu bafite ziba zitira kuza abo bana bose bavukiye hanze batigeze basubiza amaso inyuma ngo bajye kubacyura n'abasaza basaziye abakecuru baguye yose bakaba bakiri hirya no hino babagize abakozi babo mu mahanga n'abacakara babaye abacakara b'ibihe mu mahanga abo bose bakeneye kurutaha hari abavukiye mu nzira bahunga muri Congo 1994 abo bana bose ababyeyi babo baguye mu nzira bagihunga bagatoragurwa n'abantu hari abavukiye mu ntambi yo
ababyeyi babo bakagwayo abana bakareka kubu barayaye inkumi n'abasore abose bageze gufata ibyangombwa baragaze nkomoko y'ababyeyi banyu niyihe abo bana ntibafite umubyeyi n'umwe umunyarwanda wiyandikishijeho umwana we na umwana w'undi muntu nawe kizagera igihe ikibazo kimugonga ibyo byose mbere y'uko biyandikishaho abana b'abantu ndi bantu b'imfubyi ngo barimo kuzifasha barimo kuzifasha nyamara zirafatirana ntabwo bari kubakemurira ibibazo izo mfubyi zose tumaze kubisuzumanisha ubushishozi batigeze bakemura ibibazo byabo n'aba bana bose batoragurwa mu gihugu imbere bose iyo bakuze bahura n'icyo kibazo cy'inkomoko batigeze bamenya bityo rero perezida yarunda ntiwabaze nk'umusaza ukure twicare tumeze dusesengure tukureho izo nzitizi zose ku banyarwanda zarabosha amaboko n'amaguru hirya no hino bakabafata ngo ntibagire ibitambirisho ntibagire ibyangombwa ngo n'inzererezi nyamara abana ntibazi ibibazo bafite nanjye gusaza barafinda sechkosfred maze kuzenguruka igihugu cya repubulika y'u rwanda maze gukoresha ubushishozi maze kuvumbura nubwo ntavumbukanye abo bose badafite ibyangombwa ariko bafite ikibazo cy'inkomoko yabo icyo kibazo cyabaye no muri cote d'ivoire kwa rasani watara na giyo musoro aho rero dagubu yabwiraga rasani watara ko atari umwene gihugu wa cote d'ivoire kwari uwa liberia bityo rero ubu rorabagubu wasizaga bene gihugu bagenzi babavangura arihe ikibazo yabyuye cyamugejeje rasani watara babeshyeraga bawe mu bwene gihugu bashaka kumuhohotera uba arihe bityo rero mwese murebe kure musubiza amaso inyuma ntendere mutima ntendere nanone ubugira kabiri mukemura ibibazo mutifatira abantu ku matama cyangwa bifatira mu gahanga cyangwa mufata ku gahanga kanyu cyangwa ku matama yanyu mukemura ibibazo mutitangiriye nta rutangirizi n'imwe y'inzitizi mutambitse imbere cyangwa bitambitse imbere njye perezida wa rudandi musaza w'ukuri umuhanuzi w'ukuri ndashaka kumenya uwo wanditse ko abanyarwanda bamwe bagira ubwenegihugu abandi ntibabugire uwo ninde apimisha iki nibihe bikoresho muba mukoresha mvaruganda mvaburayi mugashaka guteza imbere ivangura mu banyarwanda ko ntidukeneye ivangura irya ari ryo ryose katubabwiye mbarizwa kuri 07/08/2022 nk'abandi perezida wa ruda mu rwanda hose n'abandi umunyamategeko muri ruda imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga n'abandi perezida wa ruda koko w'umufondateri n'abandi kizigenza fondateri wa ruda ruda ni ishyaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse ku mpamvu nziza nyinshi maganabiri uburyohe bw'abanyarwanda budatera dayabete haba imbere mu mahanga haba ku rwego mpuzamahanga aho bari hose kirazira kikaziririza ntihazabeho ivangu kino gihe n'igihe kizaza muri twe mu bana bacu abuzukuru abuzukuruza ubuvuvu n'ubuvivure kizazire kiziririze kiziririzwe ni kirazira izabe ntakuka murakoze banyarwanda banyarwandakazi n'abanyarwanda bakiri bato ubwo ni abana yari abaruda n'abarudakazi bavuga n'uturuda duto tutarafata irangamuntu mwese muzafata irangamuntu nta vangura iryo ari ryo ryose muhabwe serivisi zingana nta vangura iryo ari ryo ryose y'inkomoko y'uturere y'inkomoko y'ahantu hariya mwese turi abanyarwanda bene kanyarwanda gihanga ngo mizana yadusigiye u rwanda abwira kanyarwanda ndi ndirira abantu banyarwanda n'abanyarwandakazi n'abagiye kugenda basigira musindi na musindi yakomerezeho ntiyigeze avangura n'abandi baje gukomerezaho nzabababwira minsi iri imbere gihanga ngo mizana yaturutse mu bunyoro kitara kingdom ariko yaje kuba empire bunyoro kitara empire mu karere k'ibiyaga bigari kenya yari itaritwa kenya yitwaga rwanda tanzania yari itaritwa tanzania yitwaga nyamwezi uganda yari itaritwa uganda yitwaga buganda aha hose hayoborwaga na bunyoro kitara empire ingoma y'abanyoro bityo rero twese turi abaturage bo mu karere k'ibiyaga bigari ariko noneho turi bene kanyarwanda gihanga ngo mijana yabwiye ati
abanyarwanda n'abanyarwanda bombe kanyarwanda ndabagusigiye uzabarinde bose kandi kubafate bingana bityo rero tugomba gufatana gusigikirana gufashanya kuburana tugasangira kabisi n'agahiye bingana nta vanguri ryariyo ryose uzarizana ubwo azari dusobanurira neza twese hamwe nk'abanyarwanda tutagira ivangura na bimwe na bito.